dusenzima ibasha gufata imyanzuro ifuguruza iyo abanzi bafashe ababyakiye muvuge ngo amen subwa mbere imana ifata imyanzuro kandi nawe bagufatiye indi subwa mbere imana ikurokora kandi hari imyanzuro wari wafatiwe ifite aho yakugaruriye ndishimye ndanezerewe ko nje mu giterane gifatirwamo imyanzuro y'Imana aha nta muntu ufata imyanzuro ni Imana imanuka ikavuga ngo umvuko mvuganye na ntutinye hejuru y'imyanzuro n'imitego n'imigambi ufitiwe umva umwanzuro ucuye twahishuriwe ko mu ijuru hari Imana ishobora gufatira imyanzuro abadufatiye imyanzuro duhita tuza mu nzu y'Imana aha hafatirwa imyanzuro aha buri wese afite imyanzuro yafatiwe ayifatirwa n'umwanzi uwo ari we wese afite uko ahigwa na Satani ariko itangazo riturutse Siyoni rivuze ko hejuru y'imyanzuro wafatiwe mu isi imyanzuro umwanzi yagufatiye duteresima twinginzima umwami Yesu nashimwe kadusome umutsima utera imbaraga mu gitabo cya mbere cy'aba ibice 19 umurongo nuwa kabiri 19 umurongo nuwa kabiri ijambo nuwa kabiri ijambo mwama mpaye muvuge ngo amen aho twiriwe ni heshi hari imyanzuro yafatiwe yo umugoro dukeneye ko ni Imana igira imyanzuro ifata ye kureba umwanzuro w'Imana aha dusomye n'umwanzuro w'umugome w'umugore 12 Yezebeli ahera ko atuma intumwa kuri Eliya ni igitabo cya mbere cy'abami 19 umurongo wa kabiri Yezebeli ahera ko atuma intumwa kuri Eliya aramubwira ati ubugingo bwawe ni ntabuhanya n'ubwabo ejo nk'iki gihe Imana zizabimpore ndetse bikabije katwumve umwanzuro w'Imana uriya ni umwanzuro wa Yezebeli hashobora kuba hari umuntu uri butahe vuba katuje ku mwanzuro w'Imana igitabo cya kabiri cy'abami ibice 2 umurongo w'11 Imana irakoze cyane igitabo cya kabiri cy'abami 2:11 ibakigenda baganira haboneka igare ry'umuriro n'amafarashi y'umuriro birabatandukanya nuko Eliya ajyanwa muri serwakira ajyanwa mu ijuru muri serwakira ajyanwa mu ijuru muri serwakira nimwakire neza ijambo rye iyi ni imyanzuro ya babiri sindavuga ngo yabantu sindavuga ngo yabagabo ndavuga ya babiri nimvuga ya babiri ndaba nirengeye mu kinyarwanda umwe ni Yezebeli wafashe umwanzuro aha Eliya iminsi 2 aramubwira ngo nguhaye iminsi 2 ejo nk'iki gihe ubugingo bwawe nzabuhwanya n'ubwabo bwira uwo mwishiranye ngo Imana irabyumva Imana ibyumvishe
nayo iravuga ngo ubwo umugore afashe umwanzuro ku mukozi wanjye nange reka mfashe umwanzuro mwihangane muvuge ngo amen ikituzanye hano suko hanze ubuzima bwanze ubuzima burimo buragenda ntabwo twaburaye nta nubwo twabwiriwe ariko twahishuriwe ko mu ijuru hari Imana ishobora gufatira imyanzuro abadufatiye imyanzuro duhita tuza mu nzu y'Imana aha hafatirwa imyanzuro uko aha buri wese afite imyanzuro yafatiwe abifatirwa n'umwanzi uwo ari we wese afite uko ahigwa na Satani ariko itangazo riturutse i Siyoni rivuze ko hejuru y'imyanzuro wafatiwe mu isi imyanzuro umwanzi yagufatiye duteresa Imana twinginze Imana dusenze Imana ibasha gufata imyanzuro ivuguruza iyo abanzi bafashe ababyakiye muvuge ngo amen subwa mbere Imana ifata imyanzuro kandi nawe bagufatiye indi subwa mbere Imana ikurokora kandi hari imyanzuro wari wafatiwe ifite aho yakugaruriye ndishimye ndanezerewe ko nje mu giterane gifatirwa mu imyanzuro y'Imana aha nta muntu ufata imyanzuro ni Imana imanuka ikavuga ngo umva uko mvuganye nawe ntutinye hejuru y'imyanzuro n'imitego n'imigambi ufitiwe umva umwanzuro ucuye Bibiliya ivuze iki ivuze ngo ijuru risuzugura umugambi wa Yezebeli rirawusuzugura kugeza ubwo rivuze ngo twe dufashe uwa burundu uwo muvuze ko azapfesha tumukuriyeho n'urupfu azarinda ajya mu ijuru atageze mu butaka kugira ngo tubereke ko twasuzuguye twakuyeho imyanzuro yo ku isi mu ijuru bafata imyanzuro mu ijuru hari Imana ifata imyanzuro kuki uriho hari imyanzuro Imana yafashe kugira ngo uburiho akazi ukora hari imyanzuro y'Ima ariko n'uyu mugoroba itangazo rinyuze Calvary riravuze ngo ntutinye hejuru y'imyanzuro n'intumwa bagutumyeho ayo masengesho usenze atumye ijuru riterana atumye ijuru riterana naryo rifata iki umwanzuro uri hejuru y'imyanzuro isi yagize ute yafashe abumva bishoboka bavuge ngo amen amen ntabwo mbumva neza bavuge ngo amen haleluya haleluya abandeza amatwi ndabahitaga riturutse kuyo mwaje gusenga rivuze nduha agaciro imyanzuro wafatiwe na Satani uha agaciro imyanzuro urafatirwa n'Imana iyi dusenga hari umunsi umwe abisi bafashe imyanzuro kuri Moridekayi banzura ko azamanikwa ngejo mu ijuru bafata inama saa tatu saa yine saa tanu inama y'ijuru yari irangiye uwiteka arababwira ngo hari imyanzuro dufatiye Moridekayi yakatiwe zero yari uwo kumanikwa ariko uyu mwanya wa none birahindutse kubw'amasengesho n'imirimo yakoze ntabwo akimanitswe bavuguruza imyanzuro yafashwe n'umwanzi we bakristo bavandimwe abandeza amatwi nidusenga amasengesho adahindura imyanzuro ya dayimoni agasuzuguro kazatwokama uyu mwanya ku isaha munyemerere mwishyire mu mavuta asaba Imana gufata imyanzuro iri hejuru yiyo ikuzimu bafashe komera Imana mu mashyi haleluya niba mubishoboye muvuge ngo amen Hamani ntiyamenya ko ijuru ryafashe imyanzuro abyuka
kare yatebeje ngo hari uwo baramanika naho niwe ijuru ribwira Moridekayi twafashe imyanzuro ariko ntiturabivuga mu ruhame arabimenya bimubayeho ndashimira Kristo arazinduka nkurahekwa ko bari bavuze ngo umwami akunze kubaha baramushira mu mugongo abwira madame madame ngwino uje kureba ukuntu ndatambagizwa mu rwa naho ishu yateranye rihindura imyanzuro iritegeka ko uwo kumanikwa ariwe uratambagizwa mu rwa hari imyanzuro yawe turimo tujya gusenga Imana hari imyanzuro yava mu iriteraniro ifukuruza ibyo wafatiwe ubuzima buremwe n'Imana bahageze gusenga nugukuraho imyanzuro y'ikuzimu hagakurikizwa imyanzuro y'Imana baraza Moridekayi aje nkahari aramubwira rero tambuka umwami atirekada naraye kwijoro se mwami waraye kwijoro ubaye iki Imana Moridekayi asenga yandaje kwijoro yahinduye ibintu yavuze ko uwo kumanikwa tamanikwa ahubwo Hamani tega umugongo ugiye guheka Hamani atirekana ni njye baheka umwami atirekana iyo ni imyanzuro y'ejo uheruka ejo batarasenga mwemuretse uba uheruka ejo mwemuretse mufashwe mufite icyo mufashe baramubwira ubiheruka ejo ati yego inteko ziteranye ati yego ijuru ryakoze inama ryibuka ko yasenze Kavari ryibuka indabyo yazanye ryibuka amakaro yazanye ryibuka intebe yazanye rirahindura tega kagongo Hamani aravuka ndakomeye abarambo n'abaragira ngo iki aramubwira ngo ntibaraguseka uhetse wasenze Imana uhetse wasenze Imana Moridekayi ahubwo ndi kuvuga umwanzuro ijuru rifata ugasimbura uwo wari wafatiwe Moridekayi araramya ati se Moridekayi kubyina kandi uramanikwa ati nasenze Imana ihindura amateka ibi byose nimubishobora muyimpera icyubahiro no kuba turiho tubeshejweho n'umwanzuro w'Imana ndagira ngo tefori ya sika dego uyu mugoroba esika dekori ya pe ugendere ku mwanzuro w'Imana mwikomere mu mashi hariya hakurya hari umukobwa witwa Esteri yarasenze Imana iramubwira uzaba umwamikazi baramubwira bakubeshe ku mwami hari umugore Imana ifite umfuko mfukanye hari imyanzuro ntavuga muri rubanda hari ibintu Imana itakubwirira kubera ko abenshi bavuga bati none haradusize burundu ikabibika ikazabisohoza biraba nk'ejo bakumva wuriye rutema ikirere ariko byarabereye aha hari vashiti ntiyamenya ibyo Imana yavuganye na Esteri igihe kigeze ndimo mbaganiza ko uyu mugoroba ntabwo twabuze ibyo turya ahubwo hejuru y'imyanzuro tugenderaho hari indi myanzuro yafatwa n'ijuru babitewe n'uko waje gusenga akira umwanzuro w'Imana haleluya haleluya akira umwanzuro w'Imana haleluya karekte ijuru ryaraye rirakora inama babwira Vashiti bati vayo useza wambaye neza naho imyanzuro y'ijuru yarangiye kare uraruhyamo Esteri uraruvamo Vashiti baranzura haba devorce ijuru muri tinye ijuru muri tinye reba ijuru muyobozi wa gahunda umvi ijuru rikora devorce y'umwana
ntihagira urukiko rubijamo buryo ba warasenze nangwa na defuruse yundi yuwisiba wenda cyangwa ya mutugutu afazari ariko umuntu n'umwami umwami kazi yageze ngo ijuru rikora defuruse ngo nkenyuruje abami kazi kugira ngo hakenyere steri na n'ubu ntawigeza ajurira mwemuretse agahene gato ahubwo icyo nifuje injiza mu maraso yawe ko hejuru y'imyanzuro mibi ufitiwe n'ikuzimu mu ijuru hari imyanzuro bafata ivuguruza ibyo maze uvuge ngo amen amen uvuge ngo ntacyo tuzaba Yezebeli ntiyamenye imyanzuro ijuru ryafashe urashara kurikira atumwa n'intumwa zirakurikira babwira Eliya mvuko tuvuganye na Urese no gutinya Yezebeli. Rutinye na mugika. Rutinye n'ibyorezo. Na serikaye tukubwiye. Ntushake no bazaguherekeza. Kugira ngo tumwemeze ko turi ijuru rifata imyanzuro, tumwemeze ko wasenze. Tuzagucura muri serwakira. Ayobe gwiyo wagiye. Yezebeli sina habari. Yagiye kumva bamubwira bati rero uhiga benshi. Yazamutse muri serwakira niburaje mu ijuru simbise sinje wahera hahera Yezebeli wate cyokora hari icyo nshimi yabanzi batuma Imana ifata umwanzuro ruto wariho ibitewe naho bakugeze iburetse gatoya kankubwire mubishoboye muvuge ngo amen atukuzwe haleluya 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 n'uyu mugoroba icyo tugiye gusengera n'ukugira ngo hejuru y'imyanzuro y'umugome shitani Ijuru rifata umwanzuro uvuguruza ibitekerezo bya Sekibi amware nuja mu gitabo cya Samweli uzabona Sawuli ari guhiga Dawidi ahungira nayo tirana aha mwaje ni heza mwakoze muraza aha hafatirwa imyanzuro iri hejuru cyane y'imbaraga zawe ibasha gukora ibiruta ibyo utekereza Sawuri yohereza ingabo babwira Dawidi rero ngo uri nayo tirana icarana nabo bahanuzi hari uko twapanze turarwana intambara Dawidi ati nukuwe aha bahantu baguteye ntiturabakubita ntiturabafunga uretse umwanzuro dufashe nk'iju turababatiza mu mwuka wera aravuga murabatiza abantu batanakijijwe ijuru riravuga ngo dushingiye uko baguhiga bashange babe nta kayorodani nta mazi yo kugahanga nta shapure nta mudari nta korohani nta shala nta aka barafi wabo batabatijwe bakugereho babatijwe abasirikari barahaguru ntibamenya umwanzuro ijuru ryagize ute ryafashe kundi Imana nkunda imana ko tuzajya mu ijuru nkunda imana kwigabura ariko hari akantu nyikundi ifata umwanzuro igacecekesha arasoda baragenda bagere hafi ko muri metero 100 ijuru ihejuru ni bese baratangira barababatiza abasirikare n'intwaro ngo areruya Dawidi ati binibi mwemuretse muzasekeje katwumva umwanzuro w'ima Dawidi ati aba basoda bagiye ngo baje kugufata abasoda baratangira ubwo umwami Yesu ankunda ndamaho mwemuretse hari umwanzuro ijuru rifata nyikundira ariko we ijuru ndikundira imyanzuro ngapfa niyo mpamvu nkunda mu nzu y'Imana bacu yaravuze ngo umunsi umwe uruta igihumbi ahandi ngo baratangira ati mugiye ati tugiye kureba Dawidi ati ko batwishe reba nawe abantu bari kubyina bafite Kalashnikov harabira Dawidi ari nayo hamwe n'umutwe w'abahanuzi atumva uko ivuganye na amavuta yawe urayakomeje ntakizagusimbura n'udutumye azagupfukama ati kandi tuje mu dini rya ngo barica Sawuli ntiyamenya amakuru ko imyanzuro yafashe yateye Imana gufata umwanzuro aravuga ati ko batinze
ngo mugende mwohereza abantu nkundisho nkundi bibyirushe ariko ari ikintu nkundira aba batware bijo bafata umwanzuro isigahinda umushitsi icyo nabatumweho gusenga kwawe guteye ijuru gufata imyanzuro iri hejuru y'ibyari biguteye ubwo abumva bishoboka bavuge ngo amen amen zamura ukuba kuvuge ngo nkeneye imyanzuro y'Imana ihangane kuzamure cyane uvuge ngo mu kibazo cyanje nkeneye umwanzuro w'Imana bikubera uko wize bikubera uko wize bikubera uko wize okazi maye waje kureba abantu ngariruka aravuga atari ko bahu ntiyavu sinahabari arabwira nka muze mbatume harabansuzuguye muze tuye ko muri babiri abandi batite naho abandi nabo bagiye muri groupe bari guhanura arabageze ngo bakigera muri metero ijana zidove krema muvuge ngo umva umwanzuro w'Imana arabyishimiye bahaguruke batere haleluya roshika de boria sika de go nimwisha zama musi musi fekinima ngo babaraje ati ko eserema aza konema aza komera tayelo fer ashizwe hejo tuzamusika ntagipfuye karamubwi nicare hano nicare ngo baba bicaye nabo baba bayo batimanura ima mwemere ndi gusinkishije kukantu kamwe imyanzuro bafatira umuntu wazenze garavuga atari ko Sawuri ntiyabime biro mwicaranye ngo hari imyanzuro rifata umwanzi ntabime hari juro mani shimwe kandi habwe icyubahiro ababishikiye muvuge ngo umwanzuro w'Imana umwanzuro w'Imana ntabwo mbumva neza tangelo la ifari ya lord mela ilo teso meka ngo bakorina ngo bakorina icyagatatu sekinima rafika deko karavuga ngo kanohereza abandi nibatagaruka nzigirayo muvuge ngo amen muhaguruke ngo baraza ati mugende ngo baravuga bati twebwe mufate intebe zibiri hano baravuga ati twebwe mufate n'agacupa kama ndavata ugire vata urugota ngo barage ngo baravuga ngo abantu binjire umuntu abatume hari umwe nafika tego ngo bageze ati njye ndi umukristo nana fata imyanzuro y'ibitubi ndakaratsa nifaka ngo bate pa ngo baraza ati farima ati namwe mwashe nubwo mutagarutse bitekana ati kandi natwe turikana imasiya iravuze ngo tubabagara kuba mwishare ndi kuvuga ijuru icyo ndikundi rifata imyanzuro mana ntimeze nk'abantu kandi ntikora nk'abantu nihangane muvuge ngo amen amen haleluya haleluya atukuse muvuge ngo imyanzuro y'ima imyanzuro y'ima irutiye abantu ngo umwami noneho umwami ngo arebe ingabo zikomeye aravuga avayo karaza ngo mwerekeza ngo abo turaheraho nibariya twatwe gutaza ngo ubundi ari kuri ntabwo ndajana n'abantu boroheje kuva yo weho tugende turajana n'abantu bakomeye akize mwama dufashe kare tugerere urashobora kwiruka bari tubayicara niba utabishobora bari tubashe baragera ngo muze mumperekeze ngo mfashe imyanzuro vuga ngo amen ni imana ihangana n'ibyo bakohereje ngo baraza ngo Sawuli ageza atari koko mbasiga ngo Sawuli aratangira sene tafika dego fortevi ni masi afika sartefa ozili mate shayalo ta afika kartefi jerema ngo tefarika ezimate tao uzantegeka sefika de uzanyobora
Endikinima. Some. Ngo namwe mutaje muzaba batambye. Ese fucking. Ko byanzuwe nima. Niba hari abantu bafashijwe n'imyanzuro ijuru rifata. Bafuje ngo ahabe. Muje kwisha. Muje kwisha. Zerita de Koryasi. Uyu mugoro wenda kabe kamwe ukabone. Ariko gaturutse si. Wenda kabe kamwe ukabone. Andika de Forias. Zetoro de fa. Ikintu cyose cyitambitse umugambi w'Imana. Igifatira umwanzuro. Nisina rya Yesu. Murakomera Imana mu mashi, muravugiriza imbu. Semela olangeringa. Kadusenge Imana. Kadusenge Imana. Ndishimye. Ndishimye. Wahereza Imana icyo. Kiherezo hagurutse. Tangula ro inefe. Sorry man. Kiherezo. Mwihangane mwese muhagurukiye mwaka bya. Roteke do Abesia. Tangira yarote wigaho. Ashime gambo ya kara sabye. Mushumba bakumbere mikrofoni zusenga Imana. Zikore pa. Simba shuka, simba besha, harimani ifatiye imyanzuro nibyo bakoherereje. Nibyo bakoherereza. Nibyo bakoherereza. Nibigirwa mana bakoherereje. Bihuye n'umwanzuro w'Imana. Namahembe bakoherereza ahure n'umwanzuro w'Imana namahembe bakoherereza desikaremas takira ntabwo mbumva neza mwicare mwicare mu mwanzuro w'Imana mutaha n'umwanzuro w'Imana ibifatira umwanzuro ibyagusenyera ibifatira umwanzuro ibyakugusha ibifatira umwanzuro ibyakuzirika ibifatira umwanzuro ibiri mu munani wawe ibifatira umazo ibikoherereza amahembe ibifatira umazo zamura amaguru ngo mpagaze mu mwanzuro w'ima hagarara mu mwanzuro w'ima hagaze mu mwanzuro w'ima mufuge ngo duhagaze mu mwanzuro w'ima zeteke deba bashumba muje mu mwanzuro w'ima ababyiza yabatere harerunye shote karima sefa soketa haleluya defo seki Oh sita mbabwire kamwe ijuru riratangaje kambabwire kamwe noneho murapfa haherutse kugira umupagani arararimo inzu bucabara mu katiraza baje kumumanika mugere ku musura bamugejeje kuri Yesu aramubaza ngo wabatijwe ryari aravuga ati ntari zijyangeze ugira babyeyi muziko mbakunda muziko mwangiriye neza nyinshi nabatumweho ko hejuru y'imyanzuro umwanzi yara hari ibyo tumvishe neza n'imyanzuro y'uburyo butatu n'imyanzuro yahise n'imyanzuro iriho n'imyanzuro ya izaza hari umwanzuro w'Imana wavurutu muzabaze Eliya nimugerayo muzamubaze azababwira ati nanje ukumeze utizeye na Eliya nuko ngo yari yagiye kwisabira gupfa ukumeze utari gufashwa bitari kugufataho sinakurenganya mwene wanyu Eliya bamupangiye kuja mu ijuru adapfuye ahubwo aja igiti kiki aja munsi y'igiti ngo ndisabira gupfa sindakurenganya because ntabwo nakurenganya ukutari gufashwa ukuvuga ngo ntibishoboka na Eliya niko yavuze yaravuze ngo ndarara mfuye baramubwira ngo umva itangazo hari amagari hari amafarashi ntuzumva urupfu ntuzigera wumva urupfu icyo nkubwira ni iki hari ibintu Imana iguciyeho burundu hari ibintu Imana iguciyeho burundu ihangana uvuge ngo burundu burundu ntabwo mbyumva vuga ngo umwanzuro wa burundu umwanzuro wa burundu heruya heruya kishavera ntabwo yarumukishije ngo azapfeje ntabwo yarumukishije ngo azapfeje ubu ni burundu yaravuze ri
comme je suis le créateur du ciel et de la terre. Uyu mwanzuro. Shekinima enough. Jahoda Semaki de six. Shikita. Semaki qui va décider. Je te dis franchement. Uzarama. Douza jamais sanduku. Nende Jezebel. Magaruche Jezebel. Mfukuruche Jezebel. Hesheja gakino Jezebel. Na makanyi mirote. Abari kum. Mushu. Edasi yakinima. Andi kamandi koneko. Sinshaka ko mutabyumva neza. Ndaka ko mwumva ko iriteraniro hari imyanzuro ariko itaragatekanya. Ntabwo ari ugukira inzara byagatekanya. Ntabwo ari ugukira amatiku byagatekanya. Ntabwo ari ugukira uburozi ariko byagatekanya. Ahubwo umwanzuro w'ima. Ni burundu. Umwanzuro w'ima. Burundu. Mufuge ngo ni burundu. Burundu. Go. Kutwe tuzize ibyacu wowe bagukubita iki Yesu arakibwira ndi kuzira abanyabyaha kiramubaza nanje ndimo turimo arakibwira nawe urimo none fata umwanzuro nubwo naraye mu bigega by'abantu ndare muri paradiso hola mufuge ngo umwanzuro w'ima umwanzuro w'ima mwayihereza icyubahiro kandi haleluya haleluya sotika arakibwira ngo uyu munsi utabatijwe udakomejwe utize igice umwanzuro mfashe ni uwa burundu nuwo kubana muri paradiso turararana muri paradiso irashoboye ntabwoboye bwira uwo muri kumwe ngo mviye usenga iyo waje gusenga ifata imyanzuro ntabwo ari agateganyo ntabwo ari ukuvuga ngo ahantu ni burundu ikiguhaye ni burundu haleluya haleluya irashoboye ntabwo ishoboye irashoboye Ikivuze no kubikora zabikora burundu yego iguhaye umwana ni burundu yego iguhaye visa ni burundu ntabwo ari ukuvuga ngo ntageze aho baranga abantu ntibangira imana yego mushu nanje naki igisubizo ariko cya burundu amen kidakomwa mu nkoko yego ihangano hamagarima uyibwire ngo dufite ibintu yafa ko naba ntaba kankubwira karagufasha bahura n'indaya y'umusamariya kazi ngo itanye na batanu ngo yakanuye cyane ivuga iti bite mani ati ni byiza ati hanyuma se nta gahunda hirya akadirake aragira ati wapi njyewe ngenda arasiswe ngo agiye kuvoma afata agatas kamas aravuga somarimwe indayiti uwa mbere ni uwa kabiri uwa gatatu uwa kane bose ndabaretse kandi kuvuye umwanya nzaje imba mu nzu y'ima uwa batanu kuvubwo ngo ubwire Zakayo yaravuze ngo kuva wafashe umwanzuro wo kurari wanjye nanjye mfashe umwanzuro uwo nambuye wese ndamuri giro muri kumwe ngo ntukine n'umwanzuro w'Imana
ntabwo ari umwanzuro w'isibo ntabwo ari uwa muganga ntabwo ari uwa dokiteri ube tayari n'umwanzuro w'iki n'umwanzuro w'iki ugutaheho biguhame ugutaheho senga imana tuzamuri biganze onde la farma da raga Hallelujah! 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 Imani muhumugisha. Hallelujah. Tuzamuri biganze. Arstavike de sofa. Imyanzuro ya burundu. Nizina rya Yesu. Oze la farme de sacra. Nyemera ubwira Imana ngo ntabwo shaka gutaho konaje. Yego. Ndashaka gutaha n'umwanzuro wa burundu. Mana nizina. Duce nazanye cyose. Okay, Oza. Ndakwinginze mu buraka mwa kawose. Ingingo Imana ngo ntabwo shaka gutaho konaje. Aba bose batubwiye batabawe kandi bagahabwa imyanzuro ya burundu birashoboka nanjye kubona kresa una hatabora kakaza sambo ndakwingize wa mara we uri uwo kwizerwa kandi urashoboye ibi byose ni wowe wabikoze mana nta wundi wari kubikora mana wa israheli mu buzima bwacu guhinduka kwacu kuba kwa burundu maze nawe ukora ibya burundu Prita te la farde, preangre de sicro de conscienza.
Uri mana yiteka ryose niyo mpamvu icuvuga gifite agaciro kiteka icyo wakora ku buzima bwacu gifite agaciro kiteka ubasha kubikora mu buryo bwa burundu ubasha gucecekesha ibivuga mu buryo bwa burundu ushobora kumena ariko mu buryo bwa burundu ushobora kutwinjiza Kanani mu buryo bwa burundu ushobora gukiza indwara mu buryo bwa burundu turategetse turi muri ubu bubasha turi muri uyu mwuka turi muri aya mavuta indwara zituze mu izina ryawe kandi zikire ku buryo bwa burundu uburyo budasubirwaho uburyo butavuguruzwa uburyo butajuririrwa ubwo ni bwo buryo utabara mama katika zacu burundu yawe data burundu ijuru mwanyemera tugakurira imana ubwatsi tukamera amashimenshi